nyirabazungu ntazakomeza kwihanganira imyitwarire ya Karemera n'umugore we. Arateganya gukora iki? Hagati amakimbirane hagati ya Budensi na Philip banza giye gukemuka. Nurunana. Mana yanjye we, uzi ko nkanze shyaka. Ahubwo sobora buruta nkandagiye. Ubu se kuki wahagaze inyuma yanjye gutyo? Nitegereza guko wahejeje ukuboko mu kirere. Uri muri Bayirinda, Bayirandri. Erega ni ukubura uko ngira singishaka ko abana banjye basigara kwa nyirakurushyaka. Kuva umuryango wa Pascal wakwinjira muri ruri ya rugo. Umutekano warabuze mu buryo bwose. Ahantu hose haba hari umwanda. Yewe ngiye kwa mama narahacitse urabizi Devo. Njye sinahacika mba ngomba kuhaca ngacyura abana banjye. Ariko ubonye uwo mwanda nawe wagira impungenge shyaka. Abo bana bitumaho babonye ntibakaraba intoki kandi rimwe na rimwe usanga basangira na Randiri narinda ku buryo mfite ubwoba rwose ko abana banjye bazahandurira indwara ziterwa n'umwanda. Ariko abana bacu bazi neza ko bagomba gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune mbere yo kurya. Igihe babonye abo bandi batazikarabye ntibagasangire rwose. Aha. None se ko mama yadutsembye adashobora kwirukana abapagasi be, tugomba gufata ingamba z'uko twirinda ibindi bibazo byose bazateza mu bundi buryo. Ikindi rero turatwana twa Pascal turatukana wa muntu. Ibyo. Umwana asohora igitutsi mu kanwa ke, umuntu akumirwa neza neza. Uziko bazayingishiriza abana iyo mico mibidi? Nazo ni impungenge mfite shyaka. Ni ikibazo rwose. Ese ni nduhamagaye. Alo? Alo, mwaramutse neza shyaka. Mwaramutseho. Nari nakwandikiye nkubaza niba muri buboneke tugahurira kwa Philip muvuye ku kazi. Sizi niba wabibonye ntabwo washubije. Njyewe nta kibazo mfite, ahubwo sinibutse kuyibwira madamu. Ariko turi kumwereka mite mubaza rwose, none aha ngaha ndahita nguhamagara nkubwire. Yewe mwigore rwose muhaboneke tubikemo n'amazi atararenga inkombe. Yego rwose kandi nizeye ko Devota byumva vuba. Yego ndeba nashize wiriya. Do, reba nawe. Uzi ko washize kuko we. Ejo nari nazanye amabavu bisanzwe. Ariko noneho ndebe ku ntoki zabaye, reba zatonyaguritse neza neza. Yo, pole man, biragaragara ko utari umuhinzi wabigize umwuga pete. Ariko guhinga si umwuga wanjye pe. Gusa wiriya ni ukuri wakoze pe. Ntari b'Imana, aho umugabo aguye undateraho utwatsi nabwirwa n'icyo urundindiriye se. Oya sha wiriya, ataragonga urukuta muzirinde pe, kuko hari igihe nk'ubu njye ryama nkifuza ko ibihe byasubira inyuma. Ndakwibuka pete. Uri umwana ufite viziyo twese twifuza kuba nkawe, worora inkwavu, inkoko n'inuma ewa. Ha, shabyore, shawiriya. Ubu byose byabaye imfabusa kubera kutumvira abanduta. Nkagenda nkanywa ngasinda, nkarya ibinyoni nibagiye gukoresha agakingirizo, byibura ngo kandinde gutera indi mburagiye cyangwa izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. None ndebe. Kandi nibutse ko hari igihe imitezi yari igushahuye pete. Yari kwishe kasha. Yari inyishe neza neza. Iyo batandangira ko ku kigo nderabuzima hari icyumba cyahariwe urubyiruko, aho ugenda rwose ukakirwa mu ibanga rikomeye, kari kabaye. Kuko nicyo cyamaze ubwoba, ndagenda ndayivuza. Ariko buriya ntujye ukeka ko Mutesi yagucaga inyuma pete. Ni gute yaba yarakwanduje izo ndwara? Sha, umva wiriya, ni rimwe yaguye muri uwo mutego, ariko twahise twiyunga pe. None se sha, waba warahababariye gutya, umwana atari n'uwawe koko? Oya wiriya, uriya mwana yari uwanjye pe. Igihe byabereye ndakibuka. Njye na Mutesi twaragiye tujya mu kizu kitabamo abantu, turanywa turafigiza. Ari nayo mpamvu twibagiwe gukoresha agakingirizo. Mbere nari nzi ko ingaruka zo kwishora mubonano mpuzabitsina imburagihe zigera ku bakobwa gusa. Ariko ndebye ibyo wahuye nabyo, n'abahungu dukwiye kwitonda mwana. Cyane mwana, mwese ubu ntubona ko ndi hano ndi guhingira Patrick bagenzi banjye twigana barakomeza amasomo yabo. Muri make Philip aragira ati umugore wanjye ndacyamukunda kandi ndacyamushaka. Cyane rwose. Ndacyashaka kubana nawe akaramata nk'uko twabisezeranye. We bimeze bite gude? Philip arabizi ko mukunda shyaka. Aranabizi ko icyambere cyiza mu buzima ari ukubana nawe amahoro. Ntiwumva ijambo ryiza ko udakoma mu mashyi isore? Ariko hari icyo nongera ku byo mvuze. Fili, twahamana ari uko wisubiye ukaba Filipo nakunze, kuko dufitanye ibibazo, mbona ari undi muntu atari wowe. Ariko nanjye mbona warabaye undi wundi. Nyagasani, ariko noneho mugiye kuducanga, umuntu usahinda ukunda ate? Arahinduka da, ahinduka mu myitwarire no mu migirire. Fili Karame Devo,
Niki budense yanahindutseho gituma utakibona ari wa mugore wawe wakunze? Niki yakoze kigatuma mutabana neza nkuko byari bisanzwe? Mwese ko murahanga hamwe ko mwibyinshi kugira ngo muze mudufashe rwose. Ikindi sore nani mukuru wa madame wanjye ntacyo twamuhisha. Yego. Shyaka na Devota mwe muri shuti zacu kuva kera rwose kuburyo ntabanga dutenya kuvugira imbere yanyu. Mwese mwarashatse muziko rwose umugabo akenera umugore we. Ariko ngiye hano muri urugo rwose nageze aho mbana n'umugore wanjye nk'abanyamahanga babiri. Umwe akaryamiriya undi akaryamiriya. Filipo rero ndakumva uyivugira mu migani. Koresha amagambo yumvikana Filipo. Ndabivuga rwose. Iyo Budensi yanageze hano mu rugo umwanya wose abuhabana bagira ngo bamaze gusinzira akaza mu cyumba yijugunye kantarange agahina amavi akayahuza n'akananwa agasinzira nagira ngo ntiye nyirakanaka ko imbeba zirimo kugenda zigendagenda hano mu nzu ko hari iby'uburyo tuzirukana undi ngo twe ntagira icyo avuga. Bude ndebe nabi byo mvuga n'ukuri rwose. Ariko se ubumpumirize kugira ngo ntakureba. Komeza uvuga Fili, komeza. Ndakomeza rwose. Ubwo rero icyo kibazo cyageze aho ngaho kirakomera. Umugore atangira kurana ipantaro, ngize ngo ndamubaza aratontoma, arantombokana, aranimuka ajya kurarana n'abana. Umugore afata ibyemezo hano mu rugo rwose atangishije inama, nk'aho ngewe ntahari. Mu by'ukuri amezi abayaya, do. Ari ari uko bimeze rwose. Nagerageje kwihangana, ariko ntababeshye, bikomeje gutya. Naturumbuka rwose nkigendera. Singe kubabeshya. Ikibazo cya Filipo turacyumvise. Hari icyo wongeraho mbere y'uko Budensi anagira icyo avuga Fili? Ariko se wa mukecuru umpora iki koko? Muri mwe ngo ndareba nk'akayongwe, ubundi ngo nseka nk'impyisi. Aha. Nsubiza icyo nakubajije, kandi nakubije kunyita umukecuru ko sindi nyirakuru wa nyoko. Kumvisha ko twite, ubifitemo inyungu kigogo. Ntabyo naguhishe kuko njye ntabwo ntwite. Wabihakana utabihakana ndabizi neza uratwite. Yego ko ndabizi neza ko twite, ahubwo ndashaka kumbwira impamvu ubimpisha ukabwira n'umugabo wawe akabimpisha. Urumva? Wumva mbimenye nago twari iki koko? Ninde wakubwiye ko jyewe ndoga koko? Ntawe abimbwiye. None niki gituma umpisha ko twite ndi nyirakuru w'umwana utwite? Ntacyo. Ngo ntacyo nori? Ngo ntacyo warabimpishe nkanda kubibwirwa na Rwanda. Karemera ubwo yaremeye ko wamubujije kubimbwira koko? Ngo iki? Warabimubujije nyine. Uburozi nshinja warabumbonanye wa mukobwa we. Ese niba ndi umurozi kuki ukomeza kubana n'umuhungu wanjye ubizi neza ko nyina rogara? Ariko ubu ntunziye koko wa mubyeyi we. Nsubiza se nyine. Ntacyo mfite ngo usubiza rwose. Ndi umubyeyi mugenzi wawe. Nzi ko umugore utwite aba akeneye kwitabwaho akabona indyo yuzuye, utwo tubuto tukamugeraho nibura, izo mboga n'ibindi bigize indyo yuzuye. Ibikomoka ku matungo bavuga sinakuburira iryo gi, kuko mfite inkoko ariko wanshize kure yawe. Urareba ugasanga hari indi uzita ku buzukuru wanjye numara gucana umubano nanjye koko nuri. Hari undi nyirakuru uzababonera n'ukuri utari jyewe? Ntawe. Cyangwa nabo bazamara kuvuka ubabwire ko ndi umurozi koko? Ariko n'ukuri nta muntu nigeze mbwira ko uri umurozi. Urabizi nuri? Sinzakomeza kubihomaho wowe n'umugabo wawe mutanshaka. Uranyumva? Uhereye none muzibana nanjye nibane, kandi igihe cyose mutazansaba imbabazi ntimuzongere kunkandagira mu rugo. Oya rwose wishyigikira mugenzi wawe mu mafuti. None se yarayobewe ko yabyaye ndahekana? Ariko rero nawe wishyigikira murumuna wawe mu mafuti. Okay, tworoherane. Budensi yanatubwira ikibazo cye neza. Nakivuge, nakivuge. Byose bijya gutangira byatewe n'ikibazo twagize cyo gukurikiza ganza kiri muto. Habanje umukozi wo mu rugo akazi kamubana kenshi ku buryo duseziye akigendera. Dushaka undi turamubura. Yego. Niko kwicara tujya inama ko tugiye kugabanyiriza umukozi akazi yari afite hano mu rugo. Imirimo imwe n'imwe tukayikora njye na Filipo, bityo tukagarura kantengo. Yego rwose tubwire. Filipo yajijishije iminsi mike, haradufasha ubundi imirimo arayiduharira. Namwe mwishyire mu mwanya wanjye Budensiana, nkabyuka saa 11 za mu gitondo kugira ngo nsige mfashije kantengo akazi, nkamesa, ngatekera abana, ngakubura, ngakoropa, ngategura ibiri bukenerwa uwo munsi wose kugira ngo kantengo naza yite ku bana gusa byonyine.
nkajya ku kazi ku ishuri nkirirwa nigisha nkajya hano mbisikana na kantengo ataha ngatangira imirimo ya nimugoroba ariko abana bankeneye ariko gutegura amasomo n'ibindi nsabwa n'ikigo cy'ishuri nkorera nabyo bindeba gukosora amakaye y'abanyeshuri nigisha nkaza kuryama nka saa tanu z'ijoro cyangwa zirenga umubiri wose uhinda umushyitsi nagera mu buriri se data wanjye ati nanjye nkeneye kwitabwaho kuko ndeba nabi devo nkureba nabi siki namwe murabiza abana bato baragorana uyu munsi arwarikesha akarwara kiriye hari nubwo umwana yabaga arwaye ngomba kumwitaho Filipa kumva ko ngomba gusiga umwana urwaye wenyine kuko ankeneye ariko nawe urakabije bude none se umwana yarwara reka bude nsa navuga ikibazo cyo rwose nawe wavuze icyabacecetse Filipa ndacecetse rwose wowe nimutubwire rwose nta kibazo iyo nibura abana baba bakuru ibyo umuntu yabyumva ariko umugabo arabizi ko dufite abana bato bindahekana bombi bakeneye kwitabwaho ku buryo bumwe azi neza ko twumvikanye gufatanya imirimo akayimparira yangiza agataha nzanaho iby'inka yarembye njye nabuze icyo mvuga pe wakibuze nyine yavuze ngo nambaye ipantaro simbihakana pe narayambaye rwose yambaye ariko ariko nayambaye nyuma yuko uyu mugabo murebaha ahindutse igikoko akamfata ku ngufu ari nabwo nahise nimukira mu cyumba cy'abana ibyo bintu wari bikoze Fili ikindi kandi ntiyatekereje ko yakoze ikosa ngo nibura nsaba imbabazi ahubwo ageretse ikosa rikomeye rizangora no kuribabarira kuvuga ngo impamvu nta mukeneye ngo nuko muci inyuma Fili warambabaje kubona utinyuka ukavuga ko mfite abandi bagabo icyaha nigeze nanatekereza mu buzima bwanjye ubwo mvuye iki mama uranyishe neza neza soni utumye umubucika pete niko se mwana wanjye rwose reba waguye agacu usinzirira aho wicaye none umubu wakurumye imana imbabare ntarwara malaria mama yiwe imfashe n'ukuri nibura se waharangije byahise mama sigaje nko gukora iminsi nk'ibiri yose kandi uyu munsi nagize amahirwe inshuti yanjye biri yamiza kumpa umubyiza hey uwo mwana rwose imana imuhe umugisha naho undi mwana wanjye ashinyiriza kuko izo ni ingaruka z'imyitwarire wagize ni wowe wishoye mu bukubaganyo ukiri muto ha mama ndabizi kandi nta muntu n'umwe nshira urubanza pe icyangombwa nuko ibibazo uhura nabyo biguha isomo urumva ibyamara kuguha isomo rero bikatuma utazongera gukora amakosa nk'ayo wari wakoze mwana wa urabyumva neza nukuri ndabyumva yewe nsubiye mu mirimo yanjye ndumva baguhamagaye wabona ari bagenzi bawe mwigana baguhamagaye alo alo bite peti ni byiza mute urebe ko ngushaka byihutirwa peti ngo iki mute ubwo se koko urumva byakunda kandi ndi ku ishuri Sawa mute nuko bimeze nyine. Ndagushaka rero ngo turebe uko dukemura icyo kibazo ufite. Oya mute bindekere n'ukuri. Ibibazo ufite kubera amakosa twakoze birahagije. Iki ni ikibazo toto rero ujyanyije na fistiru rwaye. No. Gerageza duri icyo kibazo kigomba gukemuka byihuse ugasubira kwiga. Si ngomba kura kwiga kuko ndwaye fistire ngo nawe bibure kandi waragize amahirwe y'abyeyi bawe ukakomera gusubira ku ishuri pete. Mwese ubwo yagira ngo ubikore iki mute? Mutese aba yabonye igisubizo cy'ikibazo Petero ahanganye nacyo urubanza rwo kwa Filipo se rwarwaraye rurangiye rute ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze mukayikurikira kuri radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64 mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana mwumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri radio 10 dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha.